din maneira general imvune akenshi na kesho ni ibintu incontrollable kumutoza je sinavuga ngo ntizavunikishe kuko ntago bikontrola wishimira ibihari ariko ari byo gukontrola muri course nkingi ikibazo warumubaje yego il reste encore 10 matchs ubwo tugende kuri bose none kuri Arsenal sivyo Arsenal imaze kugira defete imwe yonyine Emirates mu mikino 20 mu mikino yakiriye mu rugo ni byiza kwiba mikino 5 yose isigaye yo mu rugo yitsinda niyo ngiye gukora fopa nkiyo yari giye gukoresha ubundi kuri Brentford kuri Brentford byarashoboka ko Brentford yatari imwe yego kuri fizionomie ya match byarashoboka bije twabonye muri match yahawe kado nibyo Brentford iba domine Brentford ariko yageze kuri Ramsdale akora na save imwe bije byarashobokaga yego rero buriya mu rugo iyo mugeze kuri course ya nyuma ini sprint finale deje urumva ko ni 10 match bamaze gukora detier ya champion bivuze ngo iyi mikino 5 yo mu rugo ntabwo ugomba guhusha ngewe uri buri pousse par republic ngo ni yihe ikintu mbona ise irakiniki yo mu rugo Aston Villa kibaza ikintu mbona ikintu mbona ngiye kiraha sinze jobone niba mwarabonye ko nukuvuga ngo ikibazo cya mbere kizahurwaho nano makipe ko ari atatu mbere na mbere ni ligi bakinamo kukubwayo kuburu wa mbere kubushaho kuburushunda manota 2 cyangwa 3 ntaho bihuriye no gutwara igikombe umukino uzahuza City na Arsenal uri vuba tariki 31 ntagari uzadeside igikombe trust me kuko nyuma yaho hari izindi fixtures Arsenal ifite izajya ni kwa Wolves yego izakina na Aston Villa Wolves ni izasoreza sibyo izakina na Tottenham yamaze kubona ko na Champions League iyo mikino irakurikirana kuyivuga urimo urumva icyo kintu ifite Manchester United nubwo ngo ubusenzi bwose Man U yabiri mu iyo byageze kuri match ngo na Arsenal iyo byageze kuri ibi ngibi ni intambara wo tavuga ibyayo ah cyane hari uzikamata uri mu rugo ni yakoreje uri buriya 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 ni bubyibuka neza yazanye imata oya ni bubyibuka neza ni bubyibuka neza sibyo ndakimwa buriya nibyo koko equipe iri kuri forme ari ku muntu wese uri hari arakomeye kuryo usho no guto ejo ubundi byarashobokaga byari kari kabaye si Brentford kari kabaye nyamara abakuru ba Arsenal bamaze igihe bayinjuye inga ko kubaza 5 4 6 ubusa bwose ko bavugaga sibyo ari kugira ni ikimenyetso kubwira ngo ntago match isa ni yindi sibyo iyo City sho no kugena mukanganya yewe ukanayitsinda ariko nkubwiye ko ibyo bitatu muvuga ko igikombe gitwara bikongera amahirwe yes psychologically so nyemona bino bibuga ibi bibuga ngo byazantuza bino bya Wolves ibivuga bya Tottenham Brighton ebari ya mawe abari ubara cyane kuko yaragerereje kuvuga rani ya home ushaka kuvuga home ukavuga uti Luton mu rugo bagomba kwikura amanota ariko Aston Villa bya Unai Emery ntiwamenye n'umuntu uri ku mwanya wa kane ebantu ushaka afite impamvu zo gukotana wafite n'impamvu ebyiri iya mbere ni icyubahiro ashaka imbere se ntabwo nigeze mbona umuntu muri champion utwara igikombe atabanje gukomera mu rugo rani yose wakora mu rugo imikino 18 kina mu rugo iyo witwaye ne wose nari kugeza kuri ubu ngubu ko bafite amanota menshi mu rugo iri mu za mbere ni ya miliyo tari ya kabiri uze kundebera neza iyo mu rugo ubwo ati ngiye imikino 5 yo mu rugo nahinduye kabiza forteresse ahandi hanze uyu mukino wa Manchester United na Arsenal na madetaye shaka kwakora victoire extérieure mukino na Tottenham imikino nk'iyo ngiyo na madetaye hari je wabona victoire Brighton ni muri forme yayo hari je wabona victoire ariko d'abord kuko ejo bundi harakantu gato ya David kari kagaragaye turi mu rugo ni Brentford aha ngaya twayabonye ariko wari umutego ngiye ikintu mbona bino runo rutonde rwaba ari ku ruhande rwa City rwaba Liverpool na Arsenal biracyari menzira ana manota 30 murimo kuvuga ni menshi yo gukinira ni menshi kuko umugoro umwe haba bimwe haba ibindi nibyo koko urabona ko bose barimo baraguruka kuri forme zabo ariko
ziri adversaire zose bazagenda bahura nazo nta mukino nta mukino Brighton bose barayifite adversaire dotaye equipe yitwa Tottenham bose barayifite erega David era ku rutonde Aston Villa bose barayifite buri umwe uzika afite byibura amakipe 5 y'umwe 10 ya mbere none se reba kandi nazo zirimo kurwanira iyo baziza Brighton bose barayifite buri umwe afite icyo arwanira iyo bavuga Tottenham bose barayifite rimwe 5 za mbere Aston Villa bose barayifite babiri bafite Man United ubwo ni Liverpool na Arsenal hano haracyari byo gukina bose bafite Wolves Wolves barayifite niba ari ikipe gese Wolves ikubagana kubi urumva bose bafite Wolves bose bafite Aston Villa Aston Villa ntago umuntu ashobora guha makuru ya mwanya kugera kuri no jeune ngira ngo ni umuntu woroshye Tottenham ni ikipe isigaye umupira uruvuze mu mikino 14 yakiriye mu rugo itsinzirindwe Moreno nta muntu kipfa kuhava tazajyayo Pep Guardiola zayakira ko team match hacyari byinshi byo kudesida tuse probable Premier League ariko biraryoshye ryoshye pe yabyo nyuma y'imyaka myinshi byibuze tubonye aha abantu bagiye gukubira igikombe ari tumenyereye babiri baba baragenda paka kumwisho urumva baragenda ariko icyo ngiye nzi nuko buri kipe isigaye ifite ijambo ku gikombe aho bigeze nukuvuga ngo adversaire babaho ku gikombe kiriho City kiriho Arsenal kiriho sibyo ariko nakumenyesha ko bazahura nabo bose bafite ijambo apare byo kubyuka mu gitondo ngo hanazaca hejuru ibyo bivugwa mu yibagirwe hari rende imwe tuzaza hano umwe bitamugendekeye uko bigomba kugenda fala ahera itariki ya 31 nimwereka abavandimwe barakoze cyane ariko abantu barahanga hadisi hari cyo navumbuye ahubwo shehe yajya avuga ngo impamvu bakubagana uzi ko biraho ryoherwa ntarike ngaho njye ndinjoye ngarwo uwa wundi wasivye uyu nguyu uri inyuma yanjye iyo biciye aho ngaha ni induru majya ku cyutuje yagiye muyobora gutyo yavutse reka nibyo yarasezeye umwana wo mu rugo ariko aya ni amajorazi ni iwabo David iyo ubasuye ukareba iby'amatwi manini bafite ukareba ibirango byabo ukareba amagambo abitatse wakwibaza ahubwo niba atariho yefa yabiyoborera ni ibintu byabo cyane sinabo bonyine no ku makarebu yabo burya sidike abe basketball abe handball ni abantu muri bo birimo kumenya uko bitwara mu Burayi hari undi ushaka kubyitumiramo wahoze ashoboye cyane ni ekipe ikomeye cyane ya Maradona ariko muri iyi minsi yishakishaga ikagaruka ndetse duhereye n'iwabo gusubiramo ko bari bameze ubushize ntabwo byakunze ntibibuje ariko ko bafite igitego kimwe ku kindi bakenyereraho i Camp Nou mu gihe imvune ari ikibazo kwa FC Barcelona ni imikino ibiri kuri uyu mugoroba ariko she ntabwo twarenze amaso umukino wa FC Barcelona na Napoli saa yine FC Barcelona na Napoli kimwe ntabwo kuri Xavier wakwishimura umutoza kujya mu kibuga ufite absence nka ziriya jado harimo absence ya De Jong yego ya Pedri izo ni nshyashya harimo absence ya Barde yego lateral gauche ubona ko bamaze gufatisha harimo absence imaze n'imisi iremereye ya Gavi ni site ke sa abo batatu byibuze ubona ko kuko ntago cyaba igitangaza bose bahari bari mu kibuga ariko twabonye FC Barcelone kuri Maradona ku kibuga cya Maradona Napoli niyo yihariye umukino yego bya bintu yabikinnye nk'ibintu byayo pe biza kuza Victor Osimhen
ahura n'umukinyi rezireze amutse igitego. Ariko Napoli yo igiye kujya mu kibuga nta busanse nimwe ifite. Tout monde là. Ariko Napoli igiye kureba muri championnat uburyo yitwaye ubona ko Napoli yasubiye inyuma cyane. Hari abakinnyi babo wabonaga ko bari muri forme iri hejuru, ndavuga Varaskeria, Lugerge hariya. Wabonaga ko Victor Osimhen yagezeho arasiba, wenda ndavuga ko arimo aragaruka. Zamboangisa naga ariko yabahundi buya mediane ya Zamboangisa n'uyu mu mediateur wa Robotka. Robotka yigeze no kuba solicite na Real Madrid umusantinele mwiza. Nimu ndabona ikipe ya Napoli hari ukuntu yasubiye inyuma, nini kimenyimenyi imaze kugira kuri bande touche akakanya n'umutoza wa gatatu. Rudi Garcia yaje asimbura l'italiela Luciano Spalletti wagiye, tuzi ngo aje gukomereza muri ya 4-3-3 na fluidity kaza, ariko byaramugoye ahita yirukanwa vuba vuba. Ni nawe umuntu ubona ugoranye cyane muri iyi minsi, bigo biramugora, bamusimbuza uyu waruhari Mazari warumenyere wigeze nuko haba mu Butaliyani birangana atinda. Uyu Karzonane bari kanzo nabe uyu afite nanuze na kandi kazini afite ekipe nationale ayobora ni kiragano atoza so we chance we yigeze kubana na Spalletti a l'époque barakoranye Venia bo kimwe kimwe Jado nta gitego cyo hanze kikibarwa byo bigifunguye 1950. Barcelona ifite inshingano zo gukora je zo gushaka gutsinda. Barcelona birimo bigora kuri ubu ngubu yikoresha umuzigo w'imyaka umwana w'imyaka 16 na adolesa Yamin Lamal, ariko urimo byikorera urimo urabikora avantage noya na ya kuri Barcelona ku kibuga cyabo. Wenda attack ya Lewandowski ya Mari si tuko bagaruye na Joao Felix côté gauche, wenda bishobora gutuma attack yawo igira imbaraga. Nabonye yarazanye n'undi muvuno Xavi azana Christensen comme sentinelle ariya arimo aragerageza burya abantu babaye defense centrale birashoboka ko yakwegera imbere akaba umusentinelle yepose irashoboka, ahubwo kibaza impamvu yagaruye mu kinyo kinyo muri Chelsea za Southampton w'umu Espanyol, ahubwo nabonaga ko ariwe mwiza muri Real Madrid. Kibaza n'impamvu yatanze ba Kessié muri rusange. Barcelone idafite ibisubizo byinshi kuri bande touche, ikoze match nziza birashoboka kuko na nanuze na Napoli ntago ifite effectif XX large nayo irabaye ba effectif yabo. Avantage ndayibona kuri Barcelone, ibaye Barcelone itabaye qualifié ngira ngo isukari yazamuka kuri ya Porto. David Arsenal yasubira ibyiheruka mu myaka 14 ishize, aka makipe yarashize mu abantu mwene nubwo tuba tuvuga uko nguko nibwo iheruka kimwe cyakane. Yes kono samambure abafite ifujo nyinshi nk'umuntu ubihoramo buri ryo rirakura ariko ifujo ryo rirakura ariko mu kibuga nibiko umupira we ntukura siko ntanaga ariko bijya gukina iby'abantu byabana bume ngo sindi bubirebe simbarizwe ntago bibarizwamo nibyo kubwiraga ahangaha ariko na ufite capacity yo kubisubiramo bayinga kwikarifiye se bifite chance kurenga kuri Porto, numva Porto atari ntuza atari ekipe bari bugenderemo gakeya, ariko avantage yaba iya Arsenal kuko mu rugo ifite amanota meza irimo irahakinira neza cyane, icyo cyo nta muntu ugitindaho nta ugishidikanyaho. Gusa bagomba kumenya ko bagiye kwakira ekipe imenyereye Champions League kurusha Arsenal kuko iyi ngiyi ntigisiba mu gihe Arsenal yo yabonetse yasibye kuri iyi nshuro, wenda nuko iri mu bihe byiza biri kuri forme hejuru, ariko Porto ntabwo igisiba Champions League ni gake, ishobora kutagera n'amateka ishobora kutagera muri rwa rwego kuri amafinali kanga, ariko ibi ngibi bya kare do finali kimwe cya 16 amatsinda ibihoramo mu ijambo rimwe. Porto irusha amateka Arsenal irayirusha rwose. Yego ikintu Arsenal irusha ubu kugeza ubu ni form, iri kuri form anda Mikel Arteta, so ibyo ni byo birize ko ya chance, ariko attention bamenye ko ni ekipe nyine imenyereye amajoro nkaya nta kindi, ndetse n'amaherema mwa namwe namwe ubona amabare y'abahungu bitwa ba Pepe buzuyemo nabande n'abantu bazi ibintu abasida Amerika muri bivuga ko yahawe morale na Brazil kubera ko nyuma yo kuvunika kwa kapiteni wa Paris Saint-Germain ndetse na Martinelli
basimbujwe bose abakini ba Porto mu ekipe nationale ya Brazil na Tamagareno ni wabatsinze igitego bushize kwa Arsenal na Otavio abane bo basimbuye donc ifite abakini bashobora kujya muri La Serchao kuri ubwo buryo Gareno Gareno maze kugira uruhare mu bitego bitandatu muri Champions League bitego bitanga atanga na assist eshatu erega uyu ni umuryango wabo Brazil ufite inkomo kuri Portugal bitego bitandatu muri Portugal abo nyine abo ngabo difference yabo nuko twebwe tuzamo no gushotorana naho ubundi abantu anamaremba makipe muri Portugal usanga ari amaremba y'aba Brazil y'abanya Argentine bacamo cyane bakamana kwinjira muri za Espagne cyangwa ibindi bihugu naho n'umukino mwiza gusa amahirwe uraya Arsenal ya uraya Arsenal iri mu rugo bitewe amugani byo she yavugaga kuri forum bafite ariko nyewe buryo ikipe zirimo aba Sud America ndazitinya turibuka Arsenal se zicize kina na Betis Sevilla Sporting, urakoze. Twese twavugaga gutya Arsenal yahabwa amahirwe. Hira yaturumirwa. Ako twabuye. Ano makipe kuri ano mazoro jambine ziri barayo. Aba basizamirike aba baportige aya mazoro barayazi. Barayazi. Barayazi cyane atansiye atsabwa cyane public igomba gusunika. Nibyo yasabye abafana. Atete abasabye ati ngewe nabasore banje ni mutwihorere mutubaze ibyo mutubaze ari nge ndabisabira ikintu kimwe mu mpindu kimwe cyamuna akaze ganaririmba mambure imbere ya match sinza karirimba kimwe cyacumi kimwe cyacumi na gatandatu ahari naza gukanye nase oya hari ndirimbo basike baririmba nago twigeze tubonamo fix cyazi ziza gutuma abantu bikanga mu majoro urumva no kuvuga ngo ahubwo ubwo ibyubu nayi ha 55% kwijana kurenga Arsenal ibyakurikira kimwe cyakane byo ntubimbaze yego kuri inshuro y'umutego ariko porte attention no kuvuga ngo ni ibintu bibiri umurimo w'abanyabwo n'experience n'experience muri ano marushanwa ngiye guhura na forme gusa akindi David aramutse adakuye FC Porto atakuyemo FC Porto Arteta ni shake yani feira yabaye shake kuri shake ikomeye kuko forme afite ajya nibyarangiye kimwe kimwe nibyo kimwe zero kimwe zero forme atel point ke aya animona yuse Arsenal forever urumva saka akaririmba nako akazamura amadarapo akeneye zera kuvuze zo kuri umukinyi wa 12 mu majoro nka ya kandi none aragusunika she nikindi nibazirikane ko bagomba kwiga kwica match Demire dise icyo mvuga yore bita bice match icyo bivuze ni iki niba bayibonyemo n'icyo gitego cyabakabona n'ikindi ni bice match utsindi cyakabye nawo bano batipe urababonamo kimwe ugiye kubona ukabona ya public ye none hera tuje kuko ikibonye aba nabantu bano ano makipe hari icyo naba na makipe no ku munota 80 bakibona afite abusanse ya Martinelli afite abusanse ya Martinelli ikomeye bikanavuga ko yari yavuze ko aza gukora tweaking aza kugerageza ibyo yahinduramo inyuma abantu bakavuga ko bamuvumbuye ari izinshinga kuza gusimbura umusore Kivior kubera ko ikipe ya Porto ikina Trossard ntawo hari urumva Trossard arahari nubwo Trossard arahari ariko amahirwe menshi bakavuga ko bayaha Gabriel Jesus iyo ni ikipe ikina Brokba nge mbona Gabriel Jesus yawe mwiza kubera ko Martinelli yagiye kinafasha Arsenal iriya pressing hejuru kuko nawe akina akina hejuru kandi araguruka kuri gukinira hejuru rero buriya ikipe nanone birafasha ikipe zikora block bar kina block bar kandi rayizi Arsenal yayo sasa bya bikinishije yiribura neza ijana kwijana statistique ya Arsenal yari ifite muri match areza ziteyson zero shot on target zero nyine iri ikipe bigaragara ko block bees block bar rero master wa block bar block bar urabizi ishoborwa niki mbere na mbere ni patience yego ewa nagutuza ukavuga uti ubikoze no gutuza gusa gutuza kandi ukubaganira uburi ukubagana buri kwahoza ho kumukubagana no ni nayo mpamvu kuri equipe ntago nari mfite amakuru ya Martinelli ha kubura Martinelli ku equipe kina block bar kubera wa Martinelli nabantu buri kanya bagukura mu mwanya ku buryo basanza ikintu yisanzura ya mbere ni nuzi ni talent individuel yego nyinkika ku ni match ya Saka ku iyo block bar yo yari iminyu mu kinyumwe babiri wabishwanyuje byose ariko ni nisa kukeneyemo n'undi umwe na kapiteni hari hagati kuko afite ubushobozi bucenga na we ikibuga kugera rupere yacyo burya birafasha cyane ni nayo mpamvu kuri iyi match gutekereza ko umuntu nka Gabriel Jesus ntacyo ari buze gukina biragoye aya masore nayo kuko ajya mu byibura
ajyamo pe yazi yo urabika mikino nyinshi ajya abafasha mu budage muri Espagne sorry ah ni match comme Portugal tuzo no mugabe to consensao twaramubonye ushize Arsenal twa ntiyaje gukina twetwe twaje gutsinda muri effect fair harimo muhungu harimo muhungu we na equipe reka tuze kugira iyo bivuga abantu banda matches ijoro ry'abana bume reka ndabona iry'abana kuko Porto ni abana bume bashobora kuza hano Emirates bakazana igipankarte cya Emirates cya kigikombe mambo rakareba hasi kuko baragifite 2004 baragitwaye anomaje forever London forever anomajoro barayazi cyane ariko bamuga niko bari mu rugo bari bana statistiques z'imikino mu rugo of course ubona ko Arsenal mino minsi iri hejuru mu mibare kurusha ikipe FC Porto ano mu mifanire birimo Mufanire bakeneye karaka goma twabonye kwa gatandatu Arteta yavuze ndashaka urusaku muri buririmbe gikundiro ariko uvuzera bumvuza amahoro n'amatu mba nibyo nta kintu numvise ngaba gitangira gikubata twagiye yani ngo uwo numva utuntu uvuzera buraturyana mu matwi abantu bati mwe mutwe twiceye to ya bintu baratuvangiye none mba kazashize kare bakicara ngo turabyongera mu kanya Crema bakubizemo icyambi. Yego. Abantu bicara bega tuntu twa turu. Sidubira abantu ba partenaire, mwira abafashanye biko. Karamba technology. Gore twenje ariko. Gore tugurengo naye yo kutugura. Eh. Twa tuntu. Badukwe mu Dar es Salaam naje kumenya makuru. Ndajyayo. Utwara ituzi joro ryose. Golden Cat technology rero ni hari inyarugenge mu mugi rwagati. Aya ma telefone yo bwoko bwa Apple niho yasanga, ama laptops n'ibindi bikoresho bitandukanye bigezweho ni muri Golden Cat Technologies Limited. Bahamagare kuri 0788371550. Abandi tutarenza amaso ni Goshen barimo barafasha abantu gusezera ku bukode sezera ku bukode hamwe na Goshen auza muri Goshen ugafungura yo konti buri kwezi ugagira icyo wigo mugashyiraho nyuma y'umwaka Goshen bakaza bakareba ikiriho bagukubira inshuro enye yariho ukajya kugura gusana cyangwa kare n'ibindi wakoze ariko ukagira iwawe heza Goshen rero finance iri mu gihugu hose kene ibindi bisobanuro hamagara no nimero ya telefone 0782020240 cyangwa 0782233555 iyo ni Goshen finance PLC ubwo rero nasoreze no kuri agency ya Pepa hamwe na Baby Steps umwe ku isoko ari Baby Wipes na Baby Wipes navuga yuko nazo ziri ku isoko zose zikorwa n'uruganda agency ya Pepa ruhirire hari ahari inganda hani masanya cyazo uri umucuruzi ushaka kuzirangura nawe gera runo ruganda ku mbuga nkoranyambaga barahari twa Baby Steps ndetse na website yabo ni www.agerdiagroup.com katibito wakoze cyane Grand Frère Asante San Wakoze cyane Sidique rwose gisigwa cyiza Wakoze cyane kaze cyane Santi sabukuru nziza nakomeze Sidique jo azana ndi baruwa Nayo amabaruwa yawe ya buri munsi